dufite iminota 16 tuganira kuri Rayon APR gusa. Lorenzo ntihagije irahagije nkurikije ibintu bihari kandi ibintu bihari ntabwo bisangiwe cyane nk'ibintu bya Rayon Rugaju arabifite nabiteguye ibintu bya APR Rugaju abiteguye turagenda tumwunganira uzi icyo bisobanuye se iyo umuntu yateguye ibintu atari kugenda abantu bakubitamo akizanye bigera neza ngo bigi impaka zitari ngombwa kandi nta amakuru arateguye arahari niyo ya minota 10 ayo makuru yarangira. Reka tubyihutemo Rigani duhere dukora ikiganiro ngaho kwa gatanu twabaye mu kiganiro twerekeza ku Murindi tujya kureba ibirori bya APR FC Kwivuko najyanye na Rugaju ni tukabanyamakuru nyango bari bahari kwa gatandatu twakoze ikiganiro ndi kumwe na Samiri nari kumwe na Samiri na Iberi muri twe ntwari wagiyeyo twakoresheje inkuru twateguye mu byo twegeranyije byanyuze kuri internet ariko nibwo tugize amahirwe yo kuba tugiye kuvuga ibintu hari abari bahari cyo bita full report. So twagiye rero témoignage oculaire twahamenya umuntu yabonye n'amaso ayiyeyo ntabwo nifuza rega niko turi buvuge ibyo tutabonye kuko twarakererewe kubera ko twari tuvuye mu kazi yego kandi kuri gahunda agenda ya APR yari gutangira saa 3 dutangira urubuga hano so urubuga rurangira saa 5 kujyayo nanzi ngo n'ahantu hafi byadutwanya nk'isaha ubundi byatanga 30 ubundi byatangiye gahunda zatangiye njya nabikurikiye kuri internet gahunda zatangiye mu masaa 5 bivuze ngo byatangiye muri kuva ibyo mutabonye ni byabaye muri mu nzira so mu byo tutabonye harimo ama speeches ya CDS na Ministry w'ingabo na n'imyiyekora karasisi k'ingabo n'ibindi byinshi byagiye biba nyine tutarahagera so twahageze harimo umukino nabwo ugeze ku matafi nyango wice cya 15 igice cya mbere nabwo ugiye kurangira so twasanzemo rero umukino match yatangiye Rujugira ari we Rugangura ari kogeza abakingwa na bayingana bayingana abakinga Rujugiro muntu baga bakinga Rujugiro bayingana match irimbanyije ikomeye cyane Rujugira imeni commentator ikiza ibitego ariko abikoze neza cyane Rujugiro rwose ikiza ibitego twarabibonye byagiyemo duhari so rero Rigani twasanze n'ahantu huzuye tubano twicara turihagararira twegera batoni nyine na babayingana yago nabonye kuri internet yo match niyo ntabonye manze mu twapdating match arangiye gute ni bande batsinze niyo ntabonye match y'ibindi byose match sinayireba match yarangiye kimwe yavuga nibyo ariko uzu watsinze igitego cya Murindi FC ubwo ni ikipe ngabo ni rafiki yako General Mutembe shot rikomeye cyane afande Frank Mutembe muzaba rirambuye arabura 20 utagira ngo inyuma ya box ariko ubasobanurira icyo gitego uburyo cyubakitswe okay Rigani yabaye afande CDS yafashe umupira yegera Rigani gutya narahagaze Rigani yamubwiye ijambo rimwe ati afande mu batsinde niho batsindira ku Murindi sinabwo umuntu ahamagaye afande ari gutangira pasi kugira ngo hari umunyamakuru ahamagaye ndamwumva ni Rigani yagize amashyushyu hafi no kwatoza kwakundi Rigani yaregereye ikibuga oya tingutwa tukihagera Rigani yaregereye ikibuga none afande CDS asabira baro iruhande rwa Rigani urumva ya pasi ya fande yatanze n'agatsinsino yisabira iruhande rwa Rigani irabayita exterieur oya exterior nagatsinsino ariko atari inyuma kwa kundi robo umuntu ari gukoresheje iyo ni talonade utanahareba rwose aho rero niyo fande CDS yakiriye fande CDS nyine yarayamurobye naga ari talonade yo hasi ngo wayiteye nyine igendera hasi kwa kundi barengura umupira uri mu kirere none ukazamura ukuguru baro ukayikubitisha agatsinsino ukaroba umuntu nyine ikamurenga nyine ukayikubitisha agatsinsino ariko ukamuroba nyine ikamurenga iriya baro rero Lorenzo niho fande CDS yayakiye yegereye Rigani rero yamubwira ati mu batsinde ati mu batsinde batsindira ahangaha CDS ati yego nibyo ni CDS aramye tuyishiremo ibitego bikomeye cyane CDS mu passa baro nibwo yayitanga kuri yayitanze nyine niyo yavuyemo igitego CDS yatanze passe y'ifente aroba umuntu barijya muri mediane igeza muri mediane ijya muri duel umukinnyi yarayipashe wa Murindi n'uwa Gicumbi baragongana ifatwa nyine bagongana hakabura uyigumana kwa kundi wana nkiyo muhure kuri baro none mwese ikabaponyoka ikajya ku ruhande sinzi ni muri kwibona mujye ngo kwikubitaniraho urabibona muyihuriyeho kwihuriza ngo ba none igasa nimanutse ntihagire uyitera mu cyerekezo ashakaga niyo yasanzwe bita General Mutembe
rimwe ntabwo na chairman yayikozeho ngira ngo na chairman yayikozeho chairman wa APR niwe wagiye muri Dewey ahubwo niwe asa n'unyereye noneho umukinnyi wa Gicumbi ashatse kuyitera asanga aracyari akaguru ka chairman ntiyayitera neza na chairman ntiyayitera neza niyo Dewey niho yabereye noneho ihita imanuka isanga sasa Mutembe rimwe kwa kundi baro itarajya hasi itarahura itaragira ite frappe ya indi mu nguni muri metero 20 yubika mu nguni ye credit kuri Afande Mutembe ariko akinikye credit kuri Afande Mutembe ariko ku muzamu wa Gicumbi kira gitego cyari avoidable kira gitego umpira agomba kukuramo uriya waje bari ku ipoto muzamu myitozo ni muzamu yari ku ruhande Afande Mutembe yamuteye uriya muzamu ndashidikanya yarahagaze kuri poto neza kuko wafunga poto ya mbere yarugura isigaye siko yakaba oya navuze ngo uretse gato navuze ngo credit ku gitego cya Afande Mutembe ari kuri ya muzamu hashoboka uriya muzamu nuko ntamenye izina rye reka dukabiriza igitego hashoboka reka nsesengure hashoboka ibintu bibiri uriya muzamu ukuntu yanze kwirambura ngo kure muri ya mupira abanze kwirambura ziraboro ziraguwe Afande Mutembe yaramutunguye yiyahura siga umuryango asiga abana n'umugore ni frappe itunguranye ajya kugongana n'ipoto kugira ngo akuremo uriya muzamu niba ataratinye ishoti rya generali hashobora kuba harimo umubipe urwego uriya muzamu w'umupira agomba oya nirwo rwego rw'urumva n'imyitozo bari mike kuri basaza bakuru ishoti rya Afande Mutembe hari ibintu nabonye tubyihutemo kwihuta tujya muri Murera ko dufite n'ikiganiro twajyanye na CDS ku mugoroba hari ukuntu ubona nka CDS we rwose cyane wapi umva nyine afite taye nziza yo mwatlete nyine aranyaruka arihuta nyine iyo umupashe nyine ukabona bikeneye ko yiruka ariruka biri seriye kabisa ntago ari bya bintu byo gukabya amazi ko nkabya pe ariko CDS yambaye jezi batakubwiye ko ari CDS wenda urabona n'umubiri w'umuntu mukuru uri mu myaka 50 n'indi hari ukuntu nyine ubibona ko ukuzemo n'imvi nyine zatangiye kuza ariko iyo gosheje nka ordinaire bisanzwe akagutera umugongo ntumurebe mu maso bakubwira ati uyu n'umukinnyi w'iciro cya mbere ukareba ku mfundiko ukareba kuri tayo ukareba mu mugongo wavuga ati uyu nguyu yateye ubwoba cyane bose akumva afite umubiri mwiza w'umukinnyi w'umupira w'amaguru wanabonaga ko we biramworoheye pe nyine hari abandi sindi buvuge wenda bose wabonaga ko nyine nk'abagicumbi urabona ko imyitozo ari bakora abashefu n'ababosi Gicumbi rwose ariko na visime wa Gicumbi nabonye awuzi bafite umuvisime y'uwuzi na meya awuzi cyane umuntu ubona rwose umeze neza cyane meya handball we abari hejuru cyane na meya urabona ko afite umubiri rwose ariko rutayizamu Afande Mutembe ewana rutayizamu ateye ubwoba ni Drogba ni Bokota bari kimujyana ariko nyinshi wowe banza wumve ndavuga atake gusa ya muri atake yonyine rubango Afande CDS yacaga kuri wingi ibumoso Afande ngiro nsanga aca iburyo nani ngiro nsanga aca iburyo batakisha Mutembe rusanganwa Afande chairman akirima Mutembe ataka aba generals cyane ariyo playmaker baravuze ati musabye imbabazi nawe ari wowe wowe atake urayivuga y'icyo y'abashenerali gusa iyo atake nanjye sinakwirambura barudifu bakinaga mu 8 nanjye naberereka pe nanjye azakosora next time ko bizajya biba ngaruka myaka 3 turaza kubigeraho CDS yabivuze ko bigomba kunozwa bikazajya byora bigaruka buri myaka oya tubiriho ntabwo tuza kubigeraho ajye bajya mu liste amazina n'amaranka amenye ngo uyu nguyu wenda niba ari mu Gicumbi uyu wenda ni gitifu w'uyu murenge wenda uyu ni umuganga kuri ibi bitaro wenda ni umucuruzi wenda uyu ni umucuruzi wenda avuga ati generale kanaka wenda ashinzwe wenda ubukungu wenda muri ministeri y'ingabo biba byiza ko ufite profile z'abakinnyi uzi n'ibyo bakora uzi naho banyuze bakina umupira ariko
na Rujugiro namuhereza nk'umunani ku 10 yabikoze neza cyane kandi kantu kamusobaga muzamusobanurira ntabwo avuga passe za pece ni passe za chepe niwe yarabicurikaga ariko rwose yogeje neza cyane wabona ari passe yizaniye mu buryo byari biryoshye kumva yogeza, byari biryoshye kubona abantu bafana, byari biryoshye kubona nyine abayobozi bacu b'ingabo ndetse n'abayobozi b'akarere ka Gicumbi bakina, abantu baritabiriye ku bwinshi pe kandi cyiza ubona ko Lorenzo iriya campaign APR yanabashimiye cyane wewe wari uhari ubwo ni Radio Rwanda Iberi na Rene n'abandi badahari ko iroza success ni ibintu byagenze neza imyambaro yaravuzwe abantu baritaba kandi abanyagicumbi nabo baritaba ku bwinshi vraiment hari abantu kandi biteguye mu buryo navuga bwiza nta bintu bijya byuzura 100% tureke kubeshya tutaza kubihindura ibishura byera hashobora kubonekamo wenda akantu kamwe katabaye keza cyangwa tubiri ariko overall ugiye gukora icyo bita kwevariwa uko ibintu byagenze nje nka 90% narabishimye urumva ene edition ya mbere no bwa mbere wari tugikora nka kiriya ku nshuro ya mbere byari abantu bari bambaye neza ikindi hari ibintu byavuzwe ngo abantu ntibariye sinzi wenda aho bari ariko nge narariye uko nshoboye none se nk'umuntu wari uhari bariye uhari abafana bariye inyama baraziriye dore impamvu abafana buri wese yarazaga twebwe wenda reka mbare ko wenda twe twari muri tente ya VIP da tureke wenda ku bigereranya n'abafana nanjye naruvuyanga kwa abafana bari ku dushagara ari benshi bitugoye no kubona uko aho duhagarara byabaye ngombwa ko batujyana mu bakinnyi ba APR abantu baratwarurira sha uruvuya inyama twarazise biga ibyo bintu iby'inyama kerere no kuvuga ku bintu by'ibiryo nk'umwana w'imfura si ibintu byanjye sinzi ibyo abantu bakwita icyo nzi nge nabo yafana barariye sinzi ibyo abantu bakwita kurya ariko jewe nzi yuko usibye n'abafana bavuye hirya no hino bajya ku Murindi n'abaturage bo ku Murindi barariye trebye bamanutse ku musozi bafite protocole bariseriva hari amaji hari amazi hari ibigori hari inyama hari ibirayi APR ko n'amahoteli abiri hari hoteli gisirikare ya Tenisingi yari iriyo hari hoteli bita urumuri y'Igicumbi yari ihari ngo yanakire abantu neza ikindi kandi kurya mu busabane ntabwo ari kurya nk'uri kurya iwawe kurya rero keretse niba none se wajya ngo kwiciro komplayininze ngo sinahazi nta muntu waze kugura intongo ebyiri nini ibyo rero twaguhaye ibirayi bine toroza bakeba kigera n'umufana wa APR niza mbona rwose abura ibyo tubivemo message utarariye azihangana imyenda ibyo tubivemo rwose message ya Francis ku myenda avuga ko abafana babonye imyenda kandi bayishimiye ariko niba hari abafana bishyuye imyenda bakaba batarayibona batagiye ku Murindi kubera impamvu zabo bwite wagize ibyago se wagize urubanza n'ibindi bitandukanye abo bafana imyenda yabo irahari abari Kigali n'abari mu ntara mu contacte abayobozi b'amafani club mu contacte abantu bose mushobora kumenya muri APR muri fan base ya APR imyenda yanyu umuntu wese ufite message imyenda ye irahari iyo ni message hari nta mufana rwose wigeze yishyura imyenda ngo yabuze ngo yabuze oya imyenda irahari Francis yavuze ko imyenda muzayibona cyane hanyuma ikindi akanyenyeri ntihagire umuntu wongera kuza amafaranga akanyenyeri twababwiye kahagaze igikorwa cyakagenewe cyarasojwe sibyo ubwo abafana ba APR bagaruka nyine mu isi bari basanzwemo yego ibindi ariko byo kugira ngo muzajye mubona iriya myambaro ko hari n'abantu CDS yabikomojeho twari kuri Serena Hotel mu ijoro turi kumwe na chairman ndetse na CDS na meya wa Gicumbi n'abandi bantu nyine bo muri APR muri gahunda yo kwinegura no kwinegura no kwishima no kwinegura so CDS yabihaye umurongo yavuze ko bikwiye kunozwa kugira ngo iriya myambaro abayifuza bajye bayibona ubwo rero batubwiye uwari uhagarariye iki gikorwa Francis Gakuba ko twabihigiye gito APR zatanga konti umuntu azajya yishyuriraho kugira ngo bamuhe na message imwemerera kujya gufata uwo mwambaro ibyo biracyanozwa ariko kanyeri kabaye gahagaze mu gihe
nyine iyo konte tutarayihabwa. Icya kabiri Ruvuyanga cyakomojweho twihuta, CDS yashimiye abantu bose, chairman yabashimiye ko byagenze neza, banavuga yuko kigomba kuba igikorwa by'ibaro mu myaka 3 cyazajya kigaruka. Aboneraho no gusaba meya wa Gicumbi, aravuga ati rwose ikipe yacu ya Gicumbi ntiriyubaka mu buryo bahagije mu mikoro. CDS yamwemereye ko APR kuko ifite abana bo mu ntare abatazajya muri APR no muri marine babatiza, ariko nashimangira ikintu itangazamakuru rihari, aravuga ati abo bana muzabaryaze munabatoze gutsinda, niba ngombwa ko abana APR ngo bayitsinde bazayitsinde. Yabivuze, aravuga ati ikibazo tujya tugira nuko dushobora no kuba bahereza ati abadakunda APR bagatangira bakavuga ngo buratanatungwa arangora nabyo dukeneye. Ni Gicumbi, ni meya w'akarere ka Gicumbi wabyisabiye, yasabye ko APR muri tara ifite idakoresha yabahamo tara Gicumbi gakomera. CDS yanamubwiye ati nta n'ubushobozi dufite bwabafasha mu kuma mu cyiciro cya mbere, ati ubwo muzabikorera mu kibuga, cyane ko nyakubahwa perezida wa repubulika yabemere stade mugiye ko mufite n'ikibuga cyiza, ati ubwo nahanya. CDS rero mu rukunda kunda abana ba APR, CDS akunda APR pe, reka aba yaranayikinnye mu rwose arayikunda cyane. Hari umuntu uba ari umusirikare akanayobora n'ingabo akaba nyine yaranabaye no mu mupira, ariko nyine ibyo umupira atari cyane. CDS akunda APR pe, arakubwira ati aba bana ako APR ifite abatete niyo mudafite aho kubacumbikira bazabe muri batawo yacu iri hariya, hano muzi nshaka abana bacu bazajya kunywa umushara n'ubikaje hariya, babe muri batayo babeho neza, abana bari bazibaro bafite abana update ikipe zabone zabibonye abakinnyi cya APR mbere ko muvuga kuri rutayizamu niho mfite amakuru. hari dute, hari ugushidikanya kuri Ronald Sekiganda, murabiswara batekereza ko ashobora kujya gukinira Uganda muri CHAN. Oya bimaze kuba clear, Uganda soye liste y'abakinnyi bazakina CHAN bagomba gutangira umwiherero. Ronald Sekiganda ntabwo arimo, bisobanuye ko azatangira na kampu na APR mu gihe gikwiye, ntabwo hazongera kubamo ibindi bintu. Ntabwo ari muri, hari umupeti wari uri muri n'umukino ya Esperance mu ikipe yacu ya zone witwa Shamiru akina muri NEC, niwe wasimbuye Sekiganda. Ntabwo abonye igipeti cy'igisore bya tari cyitwa Shamiru ukina 6. Shamiru waramubonye wamukase, uriya Shamiru rero uriya Shamiru kijama cy'igisore bya tari. Uwo Shamiru nawe sanjye transfer yagiye muri Gora ko mutayi Kimwero Shamiru suzuguye mwabonye ko wanze ko tuyivuga, ni wowe wabyiyangiye wanze ko tuyivuga, wanze ko tuyivuga ndabemereye ejo muzayi break, ejo nzatangira akazi muri Gorira mu Miranzi nungirije bita arekirasa. Reka twihute ko kabyara abareyo tujuru n'ubundi barimo barancanaho umuriro, iyo transfer zayimwe reka twihute gusa reka mbabwire ko muri APR ikindi twavuga ni intare nituzirenze ingohe. Nyamuneka bakoze ibirori bizihiza imyaka 10 bamaze bavutse. Icyari kirimo batumiye CDS yari ahari, batumiye Fana Chairman yari ahari, ndetse n'itangazamakuru ryari rihari. Bakoze ibirori byiza rero babikora Aranyarutara muri hoteli imwe, bahembye abakinnyi ba APR. Uwatsinze ibitego byinshi watara, umukinnyi babona ko witwaye neza w'umwaka wabo ni Clement, ndetse watsinze igitego cyiza ni Kwitonda Rebaka nubwo yavuye muri equipe kabisa, yari ahari Baka baramuhembye nziza kabisa. So abantu b'intare nabo bamaze kwitereka rwose, dushimire komite y'intare iyobowe n'umudamu wa Mangwende Claudia, niwe president. Very nice. So byari byiza cyane rero abantu b'intare bakomereza aho ngaho. Nge nabasabye ko bajya bategura bira birori bagahemba nk'abakinnyi babo bitwaye neza buri mwaka. Hanyuma Memeri Dawo nawe yatangiye imyitozo muri APR, abantu bari bibajije impamvu atari gukora imyitozo, ariko ari byo yaragiye gukora iwabo mu gihugu cya Burkina Faso. Kuwa gatandatu yakoze imyitozo, abantu babonye uburyo ari umusore umutse kabisa. APR izanye ikuye muri uvuka muri Cote d'Ivoire, wakinnye mu cyiciro cya kabiri muri Turkiya, yitwa Ndeye Lorenzo, kuko chairman yambwiye ngo mu bitangaze nibyo nta kubeshya kurimo. Mu gihe ugiye kumureba mumugarukaho ninde mumureba arahari, ako niwe simwe twavuze ko gatandatu. Ego mwaramuvuze ko gatandatu uyu munya Cote d'Ivoire bita Togui. Nibyo si ibinyoma yabikonfirmye cyane. N'umwataka azaza ibyo byose ntago icyumweru kirenga atahageze. Amakuru avuga ko ari Kigali afite imyaka 28, amakuru avuga ko ari Kigali yaje gusinya. Ntabwo arahagera, hari umuntu wambwiye ko yahageze. Oya ntarahagera, chairman nanjye yabimbwiye n'injoro. Ntabwo azahagera ryari? Ntabwo arahagera, icyumweru arahagera, ariko ntarahagera. Kuwa gatatu tujya muri Reyo, kuwa gatatu Ruvuyanga tujya muri Reyo. Abareyo Ruvuyanga iminota yabahaye kandi inakwiye, inajyanye n'ibintu dufite. Tagira umuntu arakarira Ruvuyanga, makuru ahari murayumva, dufite umwanya. Barambwira ko ntari professional Abareyo nabo
barimo baramumekera muri karugira vuba wowe si we noneho wenyine wegenda umbaza buri zina ry'umukinnyi ujye umbaza nsubiza Gira umbaza vuba. nsubiza reka nkubaze Eh. biramahira bedi yongera amasezerano yasinye imyaka ingahe yahawe iki mu buryo buri simple biramahire Abedi nyuma y'akazi keza yakoze mu mikino yo kwishyura yahawe miliyoni 15 ku myaka 2 azajya ahembwa miliyoni buri kwezi. Ibyo ubijyane ubizi neza ko Miliyoni nabyiherewe buri kwezi. n'ubuyobozi bwa Rayon Sport. Musara wa miliyoni buri kwezi Rokito ya miliyoni 15 mu gihe cy'imyaka 2 uwo tumuveho ni umukinnyi wa Rayon bidasubirwa. tutarava kuri rutayizamu ese biramahira bedi ni rutayizamu izagenderaho cyangwa irateganya gundi rutayizamu Oya Rayon Sport muri iki cyumweru bidahindutse irazana rutayizamu wo muri aka karere kacu k'ibiyaga bigari. Irazana rutayizamu wo muri aka karere k'ibiyaga bigari. Uwo rutayizamu akeneye n'umupaseri mwiza nimero 10. Uwo nimero 10 nta nibanga ririmo ni Bigirimana Abedi ari kwiganira na perezida wa Rayon Sport ari wubwe na perezida bari mu cyo bita direct contact. nawe byitezwe ko asinya Byitezwe ko nawe iki cyumweru bigenze neza ashobora gusinya. Bigirimana bedi N'abakinnyi babiri b'abanyamahanga Rayon isigaje gufungamo igasoza isoko ry'abanyamahanga ni nimero 10 akwa Bigirimana Abedi n'umwataka abari kuvugana bagomba kurangiza iki cyumweru ukomeye muri aka karere tuvukamo k'ibiyaga bigari. Nabo bakinnyi babiri gusa. nta mukaseri ubwo Mukaseri w'umunyamahanga. ibya Tony Kitoga Bambwiye ko Tony Kitoga ubwo ntabwo yaba azasinya gute Tony Kitoga ntarasinya Kitoga ntarasinya Ariko ari mu kandi myitozo. baratubwira ko basigaje gusinyisha abanyamahanga Yego. babiri bonyine Tony Kitoga tumuretse n'umugande ibyo ntabwo nabibajije ubwo twazabibaza ejo. Bazasinyisha abandi bakinnyi b'abanyarwanda 3 nyuma y'abo banyamahanga babiri. Mu yandi magambo nyuma y'abakinnyi Rayon imaze gusinyisha tugiye kugarakaho n'umuzamu na basheri bose Rayon isigaje abakinnyi 5 abanyamahanga 2 nimero 10 na nimero 9 n'abanyarwanda 3 igahita isoza isoko. Biramahira Bedi niwe twari tuvuze ndansa ku bandi ibyo baha umuzamu Driss Kuyate amaze yavugwa ariko ari harajemo ibintu byatumye Yego. transfer kererwa yego byagenze gute kugira ngo noneho asinye atangazwe yahawe iki yasinye igihe kingana Driss gute Kuyate icyo batari bumvikanye ni amafaranga yahawe ibihumbi 15 by'amadolari. imyaka ibiri Ntabwo ari miliyoni 15 imyaka 2 15 by'amadolari. Azajya ahembwa amadolari 800 ibyo bibarwa mu madolari ubwo mushatse mwaka 450 nimwe mwambwira 15 by'amadolari mukanambwira n'amadolari 800 15 by'idolari 15 nibyahawe ku 450 ntabwo uko ndareba uko bihagaze ubu 15 ni miliyoni 21 n'ibihumbi 574. ayo yasinyiye mu gihe cy'imyaka 2 niyo Rokritoma yahawe. Azajya Saleri ahembwa ni amadolari 800 buri kwezi. amadolari 800 ni miliyoni 11 ni miliyoni imwe nibyo n'ibihumbi 150 uwo ni umushahara we wa buri kwezi. Uwo tumuvuyeho manuka kuri uriya muzungu wa mugani Mohamed Sheli yasinyiye iki yahawe iki watanga pase za Neymar walahi. Uriya mwabonye amafoto yacicikanye muri iyi weekend. Uriya afite kontara muyitondere niyo ngiye kugarukaho abakobwa ngo bari kumwita Sheli irashamaje muyitega amatwi. Yumvikanye na Rayon Ruvuyanga ibihumbi 18 by'amadolari nka Rokritoma mu nyumve neza ibihumbi 18 by'amadolari. Ariko Lorenzo mbere yo ya convertise abanzo nyumve neza ayo bazamuha kashi nuko ngo agomba guhita habwa uyu mukinnyi bidasubirwaho ni ibihumbi 10 by'amadolari. Ibihumbi 10 by'amadolari miliyoni 14 n'ibihumbi 500. Uzi andi mafaranga Iberi uko bumvikanye bumvikanye ko azayahabwa based on performance. Nukuvuga ngo bagiye bashyiramo ingingo zivuga ngo wenda nutanga assist zingana gutya tuzaguha wenda ayangaya, nutsinda ibi bitego tuzaguha ayangaya, wenda muri fazare ni witwara gutya tuzaguha ayangaya, ubwo ni ama addons wenda nukina no mikino tuzaguha ayangaya. Nutudetaye ariko ngo dushingiye cyane muri goals and assist ngo niho harimo amafaranga ajya nko mu bihumbi 5 agera mu bihumbi 5 ashingiye muri goals and assist hakaze yundi bihumbi 3 nyine biri detaye mu tundi tuntu imikino uzakina umwanya tuzagera wenda nidutwara igikombe bene twatundi twose bagenda barira nk'igihumbi 500 se gutyo kugira ibihumbi 8 nabyo bishize. Ariko ibyo bihumbi 8 ubwo byo ntabwo bavuga ngo arabyemerewe bizajyana nuko ikipe izitwara nuko nawe ubwe azitwara. Ikindi rero mu 8 azabana yumvise azajya ahembwa
$1,200 cy'idolari buri kwezi niwo mushahara we cyabiri amadolari 200 buri kwezi cyabiri mubireba Abedisi Bigirimana bari kuganira na perezida ibiganiro birarimbanyije bidahindutse iki cyumweru yasi cyabiri $1,700,000 yego hari ikiganiro rero cyabaye hagati y'uwo bita Muvunyi ndetse na Tadeyo yego hari abantu bari kuvuga yuko batari kuri page Muvunyi na Tadeyo bari kuri page kubera iki tike zazanye aba bakinnyi baje muri reyo bande barimo aba bakuyate barimo abaceri barimo aba ba seki wundi ni batatu hari Sheli hari Kuyate hari undi se Naguruwari abo bantu bategewe na perezida Muvunyi we yemereye Rayon Sport miliyoni 30 azaze ba mbere ya Rayon Day miliyoni 30 z'amanyarwanda zo muri transfer yego ariko yabwiye perezida Tade ati icyo naba ngufashije ubu mbere yo kwishyura za miliyoni 30 nzatanga nemeye reka mbe amatike y'indege ari ngiye abakene bose muzajya mushaka kuzana muzajye mumbwira mbishyura amatike y'indege Muvunyi uko abikora rero nk'abantu b'abakire nta nubwo yirirwa ajya kugura tike afite company baba bakora n'ubundi kuko abajya hanze kenshi arakubwira ati wowe uyu muntu nazakenera tike kaguhereza uriya mu type Eric ati umukino azashaka gutegera uzajya umuhereza tike nyuma uzane facture kuri hotel Mbisinyeho ba kwishyure niba ari 600 ari 8 nta kibazo abo bagabo ntago bafitanye ibibazo cyane ibibazo bindi biri muri reyo rero ni abantu bari kuvangira Tadeyo bareyo nanze kujya muri dosiye z'amatiku kuko ko hari ibintu biri ndashaka binteranya n'abantu bakomeye icya kabiri bigasa naho byaba bitumye fata uruhande kandi simbishaka ariko icyo najyamo inama kuko ibyo bintu byose ndabizi Lorenzo n'abantu twari turi kumwe nimugoroba urabizi cyane ndabizi byose ariko ko ntagishaka izo ntambara ko nazirinze najya inama imwe bareyo mwashyize hamwe ko nimutabikora chairman na CDS kuri table nari ndio bambwiye umunsi mwiza kuri Messi bazaba babaza cyane mwashyize